Urimo kunkurikira. Imbécile, ngomba kunyumva. Imbécile, ndababwira ntimunyumve. Subira hano, subira hano, subira hano. Cyagiye. Ako mama. Dore taye sha, yewe yewe, aho ngaho kiragaragaye neza. Ariko kirahengamye. Oya we. Kirahengamye. Nanjye ndi kumva hano rwamanuka. Baruzamura ye. Eh? Ntabwo ndi bubonemo. Dore taye sha. Eh? Dore taye. Nteye nabi. Ubugambo mbona mwivugishwa ngo nteye nabi. Akoze uteye nabi gute kandi gute kandi mbona, eh? Ah, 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 ah. Kabuga ati ndagukunda, wagera iwanyu Nyaruguru ati ndagukunda, nawe akakuraza ijoro ukajya kubona ukabona message saa 8 z'ijoro ngo chérie ngo ndagukunda. Buriya iriya message urumva wa mukobwa ubonye ntabwo ari we wenyine uyakiriye, burya abazikoze ari nka 18, mwese zikabirasiraho icyarimwe, maze akagufatiraho furi. Yanyumvishe mwa bakobwa. Za kurebuzwa amabuno y'abana bari Kurebuzwa se? Ni. Imana yaremye amaso kugira ngo urebe, irema amatwi kugira ngo wumve, Ibaze. Irema amaboko kugira ngo ufate, irema amaguru kugira ngo wiruke. Baza umusaza ungana gutya irema ukireba ikibuno abana kugira ngo ujye muri b'abakobwa. toilette, urumva? Abasaza b'iki gihe ntabwo ari kanyombya gusa, abasaza b'iki gihe nta kinyabupfura bafite irari, ugasanga umusaza afite urugo, afite abuzukuru, ariko yabona agakobwa kinjiye mu kabari ngo ngo sha, yari umusaza wigeze kuntuma umukobwa, aramubwira ati genda umunsabire nimero ze gusa ze baguhe mitsi. Komisiyo washaka Umusaza komisiyo. mukuru arambwira ati genda Aho umwekere gucuruza abantu nawe urangura, abo ngabo urangura ukabashyira ku biro, urarangura nawe uzi gucuruza abantu, ngo genda umwumvire ni komisiyo yashakaga. Ahubwo nashaka gusubira inyuma nkubaza, umuntu uvuga ngo gabanya amaso, sinshobora kugabanya ijisho, ngomba kureba ibintu byose biriho, nabona intare iturutse hariya nkayibona ko ari intare nkiruka. None ijisho ryawe ko rizagukoraho? Nabona umuntu akora biriya nyine avuga, nabona sida nkiruka, nabona korona. Bigeze kunyiba telefoni Nyabugogo muri 2007, nibwo nari ngeze i Kigali bwa mbere. Nari mfite agatelefoni ka Samsung ka Motorola gafite anteni y'umukara. Nari navuye i Cyangugu naraye, ariko mwakagira Imana bazabaguranira igitangaza kirabaye. I Nyabugogo ndi kurira bya bibisi yitwaga na Taracom, telefoni bayikura mu ipataro sinabimenya, batereramo akandi kameze k'agakopi k'abana. Ngewe na numva mfite telefone. Tugeze kwa Haji Nyanza baravuga ngo abantu ngo ntibajye kugura amata, nanjye vamo ndavuga reka mbwire abanyakigali ko tugeze ahitwa kwa Haji. Nkora mu mufuka nzamuye mbona ikintu cy'ubururu kandi telefone yari umukara, nkoze ku itushi numva ngo terererere, mfunguye inyuma nsangamo amabuye y'iradiyo. Ijambo rya mbere nzi mu Gifaransa ni bonsoir, ni bonsoir, bisobanura ngo umwami Yesu araje. Nsanze atari umuntu ahubwo nsanze ari satani yatujemo. Satani yabajemo gute? Nanjye byancyanze gusa urabona umuntu ubuzima akora ibintu nka biriya. Biriya ntabwo ari umuco nyarwanda rwose, ntabwo ari umuntu muzima, nta muntu muzima ukora. Kuri Gasuku Records. Yo, namwe murabizi ngi. Yeah, excuse me, wabi back, nkuko abanyarwanda. Kanye nuko naje naje ndetse naje naje. Betse umuntu cyane cyane kuvuga gap muri hip hop bigi. Naje nyabaheza. Aho bahereye noneho ngaho ishyiremo uhita ujya kunywa safu bita gute hariya ra abanyitekerezo uri gushyiramo ugiye kunywa boro bita. Kera bakwiringiraga bari mu mahoro, natwe tugufite, ntitwifuza undi murengezi. Ikosa abagore muri gukora. Ko tutakuzi? Nanjye simbazi. Twibwirane ni. Njye nitwa Beti. Nanjye nitwa Ivan, tuza kukumenya. Ivan ndamumenya. Abandi mwitwa bande? Mbere yuko tuvuga amazina yacu se, ko mbona wafashe ku munwa wabaye? Narakomeretse, niyo mpamvu ugenda neza. Turaho nta kibazo. Nuko uri mutayi tumera ntibyambuza kuyakura. Uyu muntu ni mukuru. Warasoze umuntu mukuru wambaye ikabutura. Bwareba amaguru ye, urabona yaragenze ibirometero bike. Cyakoze uku kuguru sigaje nk'imyaka 20 kugira ngo nkugire. Ibyo ni kukubwira se, uyu mwana ni mukuru. Ubwo bwa mbere waba ubonye umwana mukuru se? Witwa nde? Sinababwiye ko nitwa Bebe. Ahubwo binyeretse ko imvura imeze nabi. Iryo zina se si iry'abantu? Nuko nyine sindi umwana se. Ibyo rata yatutuye. Uyu muri aka kagari. Umuntu uzi ibintu by'utugari na komine yazimenya. Ese akagari nakuze keri we nakongeye gushaka kwigira umunyamujyi ukakaba. Ese ubundi ko waje hano, abana bo mu kagari kanyu babohereje mu kacu, natwe tukaza mu kanyu? Ahubwo ugomba mu kagari kanyu. Hitwa nguki? Se mwaje mu bibazo hano kuri polisi? Badusabye kumenya n'utumva. Kumenya birenze amazina se ni ibi. Kuba twamenyanye. Ahubwo mwebwe ko mutigeze mwumvira amazina yanyu. Ayo muntu ntamumenye. Nitwa Sharifu, Keria na Shemusi. Nanjye nitwa Bebe. Wiga ku kihe kigo? Niga Kabusunzu. Kabusunzu se ni ikihe kigo? Njya nyumva ariko. Ye, okay. Tugiye gutangira, umara iyo keke mbere niwe uba utsinze, sibyo? 1, 2, 3. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuza we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ahise ayimira yose. Amaye nka data. Yewe mwa. Vugana se cyangwa se nkwereke. Toka Satani. Ni umugambi mu ijoro tuzahurira rwose. Imana iguhe umugisha mwese mwese mwese, abantera inkunga mwese, Imana ibahe umugisha utagabanyije. Aho mugenda mukura ibi bintu, humura, genda kwiterura, ngo ngwira guterura, genda guterura. Umva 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 umva. San. 300,000 kongeraho 300, 600,000, urumva? 700,000, 700,000 kongeraho ibindi 700. Ubwo byaba kangahe? Byaba 100,000,000 n'amafaranga. Miliyoni ni Miliyoni 300,000, 200 gutya. Ufashe 700,000 ukongeraho 700. Mbese urumva atari oya, miliyoni ntabwo irageramo. Ko miliyoni ni 500,000. Miliyoni. What? Uriya niwe twaje gushimuta. Mwanire ku rwenya, turi mu kazi. Ahubwo ni nawe uri bumuterure, gira vuba turagukavaringa. It was at this moment he knew. Bro, ngiye gutwara ahantu. Okay, ni ugushimuta ariko ntabwo birakubabaza. Ndagira ngo rero dufatanye nyine, ujye ku mugongo nkujyane kugira ngo ubyemere. Turanagutegera taxi voiture. Urumva ko rero ntabwo turi abantu babi, twakorana. Yego bro, twafatanya pe. Yego sha, uyu mumundekere ibintu byo gushimuta njye ndabimenyereye. Bya Yannick akoze nabitekerezaga nuko yabinanze. Okay. Yabikoze, ariko nanjye nari kubyikorera. Ngomba mushayewe ye. Ubwo ibintu bihura n'ibindi. Kereka batubaze, natwe turababwira. Nareruye. Utiyareruye. Nta mino. Ureba ko dusomana areruye. Nimugere mu Dore dore. We, ntabwo mbibonye neza, ntabwo mbibonye neza. Dore, reka nkwereke, ave nkwereke. Mwah! None se ubibanga ni irihe? Noneho ngewe mvuye mani GST mbagara mani, amaguru yabaye inzembe, we nubibona ngewe ntambwe nambuye n'ikirenge, nta mwiza wabuze inenge ngayibaza. Noneho mfashe umumotari ngewe, noneho akinkaraga ku kabingo muzungiye mani igitiritiri, numva ngo azanye iby'umutwe w'imire mwana, ngayibaze nawe. Niyo mpamvu nkubwira ngo abari bambara ubusa abajizi ni nk'imbwa iguguna igufwa, si ufata se kagahinda nk'uwamennye ihaho, batuze basubire ibyaro. Sikahita unjyanye injirire mani cemba mani, ngiye muganirize sirenge, noneho nyimukubitira ku kabiriti, ngiye mani agenda ntambaze mani mu basirikare. Ngiye nicyo kimbabaza baba musa nopone nikino kutoka kwa mama mafeta kusichale, mbabarira unti nangambula ingambuzi, mbabarira. Ngewe rwose reka mbanze nkubwire, ntabwo umukobwa namwitumye ntabwo yapfa kuncika, kubw'Imana yampaye igikundiro. Yampaye nkawe, ni ukuri pe. Ntawe uraca ku ruhande ati: "Buriya Venise ufite ubumuga, ugenda kuriya n'iki, udafite amaguru?" Hari ushobora kuba yanyiyongoza akaba nkaba ndamurahije, nkaba ndamushyize hasi. Ntabwo numvise icyo ushatse. Nkaba mushyize hasi nyine yagira ngo ni imikino, nkahita nkora umuti. Nyiri ibyo bishatse kuvuga iki? Wowe ntubyumva se? Hari igihe umukobwa ashobora kuvuga ngo habe ya mbere ntiyandongora, sibyo, akagira ngo ni imikino, kandi nyamara nkahita amutunganyiriza umuntu ako kanya. Urasaze hano waje muri Olympique ko mbona witeresha amasore. Kariya kantu usaba nawe uzagakoreye handi, ndavuze ati kuko nkazi kankakore. Wabonye impamvu mubwira ko uri ikigoryi? Rami kurusha ubwenge, eh? Rami, twigenge. Ariko se ubwenge bwawe barabwibye? Wapi mani, none se uko njyamo gikomando? Gikomando se ni kuri abakomando nkatwe twinjira dutera iby'inyuma, eh? Iby'inyuma nyine murakizi, simukizi se? Hapana kugenda akabona kagize nk'akivuye ngo ni igikomando, nimwongere muri kumva. Ndimo mbaza umwuzukuru, uri kumva? Wabyumvishije? Reka. Nari ndi kubaza umwuzukuru. Iki mama? Nari ndi kubaza umwuzukuru niba nta mukwe uragera ahangaha mubaza akazina. Ntabwo yanyumvise. Ndeka mwana wa ndeka. Bwamubwiye. Yakubajije ngo nta mukuru ari ahangaha kundambagiza. None arambagize namubujije. None gusa ntiwarambagije, ndambagize. Ndambagize. Wampamagaye wagumye nawe mukaganira, njye nkigirayo rero mukaganira. Tukigira tukaba bisa mukaganira. Urashaka kuduha umwanya? Irambagiza rero. Uba uhuye n'umuntu mwigeze mugira couple, ntabwo ushobora kumva ka kantu kongeye gukomanga. Uzi umwisilamu yabonye ngo ukuntu atavuga, avuga ate? Azubila washitani wala jimu. Bisobanuye? Imana indinde satani wavumwe. Ntaye nkawe waramaramaje. Afrima mwebwe muri abanyamakuru bo kuri Fremagisi TV, nkaba nifuje yuko rwose ndumva ndabishimiye cyane. Reka twumve na Josephine. Mwavuye kuri Afrimax TV. Mwavuye kuri Magisi Fiye. Ehe, ongera usubiremo. Mwavuye kuri Magisi Fiye. Reka ngo usubire Afrimax TV. Afrimagisi TV. Ongera. Afrimagisi TV. Ntiwumva? Kuri Afrimagisi TV. Noneho Damase, twagiye. Yego. Uvuga ngo kora subscribe kuri Afrimax TV. Kuri subiramo numva. Kora subscribe kuri Afrimax TV. Kora salamagisi kuri Max TV. Ariko ako kantu karagoye. Oya, ntabwo kagoye cyane. Ako kantu karagoye. Reka dusa n'abasubira, sibyo? Kora subscribe kuri Afrimax TV. Umusirimu se? Ndi umusirimu, ariko ako kantu akongereza karagoye. Ongera ugerageze gakeya. Kora subscribe kuri Afrimax TV. Kora kuri masara, kuri faragisi, kuri karagoye. Reka numve Josephine. Kora subscribe kuri Afrimax TV. Kunyi. Kora subscribe. Kora sarufe enye. Subscribe. Sari kora mfite. Subscribe. Sari kora sefu. Subscribe. Sari kora sefu. Iyi telekomande usanga yamenetse, ubu ntacyo yabayera. Ibyo nari nje kureba ko mbona ntacyo yabaye, reka nsubire kwiryama. Karyamye cyangwa itari kwasi. Urajya kuryama si ibyo byara birogeje. Iyi nzu birakorobye, iyi sari irakubuye, cyangwa hanze ari bwikore. No, no, no. Akusha sohoka mu nda yanjye ubwenge bwawe. Wamutekereza mute? Eh? Don't want peace. I want problems always. Kasongo mbona wewe songa libala. Oh, yeah. Wetin be this? Kasongo mbona wewe, mbona wewe mobali na ngai. And there will be no an escape route. There will be no escape route. Change sana. Na nitajaribu sana kuji. How are you? Ushaiona mchana usiku? God have mercy upon us. How are you? God have mercy upon us. Look at this guy. Mchana usiku. How are you? Things say they white. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.